Nk'ibisanzwe tugiye kurebera hamwe ukuntu wareba views umaze kugera kuri YouTube yawe. Abantu benshi bamara igihe kinini bauploadinga kuri YouTube, ariko ukahasanga umuntu amaze ukwezi kumwe, abiri afunguye channel, ariko akaba atazi kureba YouTube ye ukuntu ihagaze. Bana nanjye muri iyi video, tugiye kureba hamwe ukuntu wareba YouTube yawe ukuntu ihagaze muri views. So guys, icyo nagusaba ni ukureba munsi y'iyi video ahantu handitse subscribe, ugakandaho, ugafungura inzogera, ukama like kuri iyi video, ukanatera comment, tukareba ikiganiro kizakurikiraho utaha bitewe n'ibyo mwanyandikiye muri comment. Guys, icyo ngusaba ni ukunkorera subscribe, reba munsi y'iyi video, ubundi twikomereze. Tudatinze, uraza muri YouTube yawe nk'ibisanzwe, uraza muri YouTube yawe nk'ibisanzwe, wemezeho, winjire muri YouTube yawe, utegereze, urahita ugera kuri tableau imeze gutya. Ugera kuri tableau imeze gutya, urahita uza hano basearchingira kuri search, usearchinge izina ryawe, biraterwa n'izina ufite, reka nshyiremo iryanjye ry'iyi channel, nemeze, ntegereze, urahita ugera ahantu hameze gutya, uraza urebemo channel yawe. Urabona njye hariho video nyinshi, ariko uraza urebe channel yawe ukoresha. Dore nkanjye ni iyi channel, izina ryanjye ni iri n'ifoto iriho, izina ngiri, dore n'ifoto iriho n'abasubscribe nabo ngaba bari kugaragara. Uraza wemezeho ku ifoto yawe, utegereze, urahita ugera ahantu hameze gutya, uhita uza aha hantu, aha niho barebera views umaze kugira. Uraza ukande aha ngaha kuri rino jambo, iri jambo niryo uraza ugakandaho, iri nshyize mu karongo. Iri jambo niryo uraza ugakandaho. Uraza ukandeho, utegereze, urabona mpise ngera ahantu hameze gutya, United States n'ibi bindi bigiye bikurikiraho, ariko wowe ushaka kureba views urahita uza aha ngaha, views umaze kugira. Urahita uza aha ngaha, urabona amaze kugira views 34,531, nizo maze kugira kuri YouTube yanjye. So guys, maze kugira abasubscribe 59, ari nayo mpamvu ndi kukubwira ati mbabarira unkorere kuri subscribe, umpe like, ufungure inzogera, ubundi tujye tubana mu biganiro bikurikiyeho. Urahita uza aha ngaha, urahita uza aha ngaha, aha ngaha uri kuhabona, wemezeho, utegereze winjiremo hano, urabona buri video yawe yose iba irimo hano. Urabona nk'iyi video, reka turebe, iyi video yampaye views 16,711, imalike 160, comment 5, abasubscribe 14 na share 5. Nkubwira ati ushaka n'iyi video wayisharinga. So guys, nituza kuri iyi turasanga yarujuje 12,943 mu minsi 7. 14,000 inaha, 14,043 mu minsi 7. Iyi ni iminsi 7, ima subscribe, ima like 121, ima subscribe 14, share ni 4. Tugaruke tuze ku yindi videwo, tugaruke tuze kuri iyi yo yampaye views 713, ima like 20. So guys, nkubwira ati kora subscribe kuri iyi channel, ubundi wikomereze tujye tubana mu biganiro bikurikiyeho. Sawa, murakoze cyane.